Yesu ashimwe shuti bene data turabasuje mu izina rya Yesu. Amazina ni Jacques Musonera guturuka mu itorero Shilo Prayer Mountain riyobowe n'umushumba Bishop Murekatete Oliver. Turanezerewe cyane rero ku bwanyu kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana kuri uyu munsi duhawe n'Imana. Reka dusenge. Mana turagushimye, tugushimira imirimo myiza iyo ugenda udukorera twebwe abana bawe. Ubwoko bwawe turwanira intambara zitari nkeya ukoresheje amaboko yawe akomeye, wanesheje ababisha bacu mu nzira baduteraga baturutsemo, werekana gutsinda kwawe guhambaye icyubahiro n'ikibi cyawe. Uyu munsi rero ni umunsi w'umugisha, ni umunsi wo kongera kwakira ijambo ryawe. Ijambo ryawe rifite ubuzima, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe rishyiraho, ijambo ryawe ryubaka kandi rigakuraho ibikwiriye gukurwaho. Reka tuguhendahende kugira ngo uze kubana natwe. Reka urerekeshe imirimo n'ibitangaza, imbaraga z'umwuka wera zikore hagati mu ijambo ryawe. Reka iri jambo rigene rihindura imitima, ryongere ryubaka abantu, ribakomereze ku rufatiro elope salaba, bimenyekane ko ari wowe Mana ikwiriye kuramwa, kubahwa, gupfukamirwa, gukomerwa amashyi no gushyirwa hejuru mu isi yose, kuko ari na wundi mwami twigeze kumenya muhanyije imbaraga, ubwenge n'ubuhanga ndetse n'ubushobozi. Icyubahiro n'ikibi cyawe ngaho ngwino uganze kandi tegeka uyu mwanya wose tushize mu biganza byawe, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Mbahaye ikaze nshuti bene data, ni umwanya mwiza wo kongera kumva niki Imana ivuganye n'itorero ryayo, niki Imana ivuganye n'abantu badukurikiye bari mu bihugu bitandukanye. Mwese tubahaye ikaze, ari abakristo b'itorero Shilo ndetse n'abakristo basengera mu yandi matorero muri rusange. Mwese tubahaye ikaze kuri channel yacu ndetse no kuri Facebook. Abadukurikira kuri Facebook mwese nimuhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu ndirimbo muri igitabo cya Zaburi ibice bya 106 n'umurongo wa 19. Ndashaka kuvuga ijambo rivuga ngo ibikomere byo mu masezerano. Mbese birashoboka ko umuntu yaba ari umunyamasezerano agakomereka cyangwa se agahura n'intambara, agahura n'akaga, agahura n'ibibazo kandi ari umunyamasezerano? Ye, birashoboka. Nicyo gisubizo, niryo jambo ushaka tuganira rivuga ngo ibikomere byo mu masezerano. Reka dusome Zaburi 105 umurongo wa 19. Bibiliya yavuze ngo kugezaho ijambo ry'Uwiteka ryasoreye, isezerano rye ryaramugeragezaga. Ndasubiramo, Bibiliya yavuze ngo kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasoreye, isezerano rye ryaramugeragezaga. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nukuvuga ngo hagati y'uko ijambo ry'Imana risohora kuri we ngo habonetse ibigeragezo, habonetse intambara kugira ngo ijambo ry'Imana risohore. Birashoboka cyane ko abantu benshi iyo batari bavugana n'Imana baba batuye mu mahoro yabo, ariko atari ya mahoro ava ku Mana, kuko Bibiliya ivuga amahoro atandukanye. Bibiliya ivuga amahoro abiri, kuko Yesu ubwo bamuzaga yaravuze ngo amahoro mbasigiye si nk'ay'ab'isi, si nk'ay'isi itanga. Nukuvuga ngo hari amahoro asanzwe ku isi, ariko hari n'amahoro ava ku mutima w'Imana. Birashoboka ko umuntu yaba afite aya mahoro asanzwe yo mu isi, afite ubasha, afite ubushobozi, afite n'imbaraga, afite ibintu bimwe na bimwe bimwinjiriza cyangwa se imishinga imwe n'imwe, ariko yatangira guhamagarwa akabona ibintu bigenda bimukurwaho, akabona arimo aragenda aragenda ahura n'ibibazo bimwe na bimwe. Mbese koko nibyo niko bimeze mu muhamagaro, habamwo ibikomere, mu masezerano habamo ibikomere. Nifashisha abanditsi bagera kuri 3 cyangwa se abakozi b'Imana bagera kuri 3 bagiye bavugaho n'Imana, uhereye umunsi bavugiyeho n'Imana agatangira kurwana intambara. Imana ihamagara Yeremiya mu gice cya mbere umurongo waho ndatekereza no kuva ku wa mbere kugeza ku murongo wa 16 hari amagambo atandukanye Yeremiya yagiye abwirwa n'Imana. Imana imuhamagara, we yahise yerekana impamvu. Aravuga ngo jewe nzabishobora ne ko ndi umwana mutoya, kuko yarahamagawe gukora umurimo ukomeye, ariko Imana imubwira ibizamuba. Iravuga ngo ushyire hejuru y'ibihugu n'amahanga, gutera no gukomeza, kurimbura, kugira gute. Imana imubwira ibintu bikomeye, ariko uhereye uwo munsi intambara zahereye ko ziraza. Nibwo yatangiye guhanura, yatangira guhanura agakubitwa. Nibwo yatangiye guhanura, yatangira guhanura hagaranye n'umuhanuzi, umuhanuzi akamubwira ngo Imana yakuvugishije yaciye he. Mbese harimo abantu bari bariyimitse bazi ko aribo bavugana n'Imana. None Yeremiya guhanura nihanuraga iby'amahoro, yavugaga iby'amakuba ku murwa, akavuga n'iby'intambara. Abamuteza amatwi, abamukurikiye
ngo bakavuga ngo mbese wowe ibivuga nibi ko abandi bahanura ibyiza, kugeza igihe habaga ikimeze nka competition mu buhanuzi. Yahanura akirekura urusinga, undi nagahita avuga ati nanjye nimwumva uko Imana ivuze. Byarabaye ubwo Imana yamwoherezaga kujya kureba abantu bakora amapingu. Amapingu ya kera bajyaga bayambika abantu mu majosi no ku maboko afashe gutya. Imana imutegeka kuza yambaye, abwira Isirayeli arebwa ngo nimwemere mwishakira amapingu, mugende mujye gukorera abami b'amahanga, mugende muyoboke Nebukadinezari, kugira ngo ubwanyu n'urubyaro rwanyu muzarokoke mubeho. Ariko ngo ako kanya ngo haboneka undi muhanuzi, ngo amukura ya mapingu mu ijosi, ngo yakubita hasi arayavuna, aramubwira ngo Uwiteka aravuze ngo uko mvunnye aya mapingu ngo niko abakuyeho uburetwa. Yeremiya ngo Imana imugarukaho iramubwira ngo wari wakoresha y'ibiti ariko jya ku mucuzi ugenda ukoresha y'ibyuma. Yeremiya asubira gukoresha y'ibyuma, arababwira ngo mwavunnye y'ibiti, none Uwiteka abashyizeho imbaraga zikomeye, muzajyanwa no muzaboheshwa ay'ibyuma. Niko uburetwa bwanyu bugiye kwiyongera, niko mugiye guhura n'akaga gakomeye kuko mwanze kumvira Uwiteka. Yeremiya atangira gukubitwa yavuganye n'Imana dia. Ataravugana n'Imana yiberaga kwa Hirukiya, umuhungu wa Hirukiya, ameze neza, guwe neza, arya mu gitondo saa sita na nimugoroba. Ise yari umutambyi, mu rugo rw'abatambyi ntihaburaga inyama, habaga inyama hakaba imitsima, kuko babaga babituye Uwiteka kandi ku maturo y'Uwiteka baremerewe kuryaho. Bari yarameze neza, ariko umunsi yavuganiye n'Imana fight iratangira. Birashoboka ko kuva igihe wavuganiye n'Imana atangiye guhura n'intambara. Utarumva ijwi ry'Imana wakoraga ibyo ushaka, wari ufite ibintu ugomba gukora mu buzima bwawe bwa buri munsi, ariko izo ntambara ntazari zihari. Ariko utangiye kuvugana n'Imana hari ibyo watangiye kubuzwa kandi wakundaga. Izo nazo ni intambara zo mu buryo bw'amasezerano. Hari ibyo wakundaga gukora ukabikora uri fieri yabyo, ariko ubu ngubu ni wabitinyuka. Nazo rero zakubereye intambara mu buryo bw'umwuka. Nukuvuga ngo uhereye igihe uvuganiye n'Imana utangira kurwana intambara. Intambara ya mbere uko ugomba kurwana ni intambara yo kurwana n'ibyaha. Rero ibyaha ushobora kurwana ugakomereka pe, kuko wima umubiri icyo ushaka, kuko kamere yawe ifite icyo yarirondereye, ifite icyo yarimenyereye, ifite icyo wayikoreshaga, ariko bigiye guhinduka kuko winjiye mu mvugo y'Imana. Uhuye n'Imana ikubwira ngo uhereye nonaha ntugakora iki, ntugakora iki, ntugakora iki. Imvugo y'Imana igatangira kuremerera ubuzima bwawe. Harimo ibikomere bene data no mu kuvugana n'Imana. Uyu mugabo wundi wa kabiri nibwifashishe no bita Yosefu. Yosefu Bibiri ivuga ko yakurwaga na se cyane. Yari umwana mutoyi, umwana ukundwa ni wabo, afite keya, ahabwa affection, niwe wari bucura iki gihe, yaraguwe neza rwose. Kuko ndatekereza akurikirana na Benjamin yari ataravuka. Yosefu ari bucura ameze neza, afite bakuru be, afite bene wabo, afite abantu bamukurikirana, afite umuryango mugari. Ise Yakobo amukunda cyane kuko yari yaramubyaye ku mugore yakundaga. Niwe mwana ngo yari yaradodesheje ikanzu nziza irutiye abandi. Ariko umunsi yatangiye kwerekwa, umunsi yatangiye kurota, umunsi yatangiye kuvugana n'Imana, nibwo intambara zahagurutse. Uribaza ati se kubera iki njyewe ndi kunyura muri ibi ngibi? Imvugo y'Imana ishobora kugucisha ahantu wowe utatekerezaga. Imvugo y'Imana ishobora gutuma abantu bagusiga. Ubwo yarotoraga inzozi za mbere yavuze iby'imiba iguye imbere, ariko hasigara uhagaze, iya bene siguye, abirotore se na bene se baravuga bati birashoboka ko kuzatwara bene so. Yongera kurotora inzozi za kabiri, arimo agaragaza ukuntu inyenyeri n'izuba n'ukwezi byose bimuguye imbere. Yakobo abyumvishe biramunanira kubyakira, haravuga ngo bishoboka bite, byamera bite ko jyewe na nyoko na bene nyoko tuzakwikubita imbere? Shuti, byari bigoye kubyakira no kubyumva koko. Uhereye uwo munsi arotorewe izo nzozi, uhereye uwo munsi avuganiye n'Imana, bene se ngo bagambirira kumwica. Hari igihe wakwibaza ngo kuki abarozi bamagurukira, hari igihe wakwibaza ngo kuki mura n'intambara. Inyenyeri yawe yatse, iyo inyenyeri yawe yatse hari abantu iremerera, kuko ubutunzi uba ugiye kubona, kuko icyubahiro uba ugiye kubona, hari abantu badashobora kugisporta, hari abantu bavuga ngo azamutse ate kuki agiye kugera hariya hantu. Ndetse hari n'abaza mukaba mwasengana bakumva icyo Imana ivuga, bagahagurukira icyo Imana irimo ivuga kuri wowe. Niko byagendekeye Yosefu. Batangira kugaba umugambi wo kurwanya icyo Imana yavuze kuri Yosefu. Yosefu ngo abasuye abagemuriye
bamwitegera bari kurava ngo ngakariya kakarosi karaje. Mureke tugafate tukice, turebe inzozi yarose aho zizasohorera. Ndagira ngo nkubwire ngo wakomereka, ndagira ngo nkubwire ngo warwara, ndagira ngo nkubwire ngo warembuka agera kure, ariko iyo wavuganye n'Imana, Imana ntabwo yemera ko urupfu rukugera utarageraho Imana yavuze. Nibyo koko urimo urakomereka, bene so baraguhagurukiye, abo mwakuranye baraguhagurukiye, aho utuye baraguhagurukiye, aho ugurira baraguhagurukiye, aho mukorana baraguhagurukiye. Birashoboka ko amavuta kuriho yabaremereye, birashoboka ko babona uri mutakaza inzira mwari mufatanyije, ariko ihanganira ibyo bikomere, kuko si we wenyine. Bibiliya yerekana Elisha kugira ngo ahamagarwe, yari umutunzi, yari afite byose, yari afite ububasha, yari umuhinzi, ari umworozi, ariko ngo yumvishe ijwi ry'Imana. Ubwo Eliya yamukubitaga umwitero, ngo yahise yumva guhamagarwa gukomeye, ahera ubwo afata za nkara zitemagura, azitanga muri karitsiye, abantu bararya. Arangije ngo akurikira Eliya udafite aho kurambika umusaya, akurikira Eliya udafite icyo kurya, agahungu kari gatunzwe n'utuntu tw'ubuhura n'uduki, akurikira uwo mugabo. Bibiri ivuga Eliya ko yari umugabo mugufiya w'imwemwe, ntiyari afite imyambaro yo kwambara, ariko aramukurikira. Reka mbabwire, nihagira umuntu ugutesha umutwe, birashoboka koko ko hari abantu bongera imisonga, ariko we kubyitaho. Niba Imana iguhamagaye, aho ikuvanye nayo kujyanye irahaza. Naganiriye no bita ni Kamanzi mbere yuko akizwa yari afite umutungo, yari afite imodoka, yari afite ibintu, ariko yumvishe ijwi ry'Imana, Imana imutegeka kubitanga. Niwe muntu wakuye miliyoni 16 kuri konti w'umunyarwanda, niwe nzi. Aziha umuntu atazi w'umunyamasengesho, Imana yaravuganye nawe. Afata intebe aragurisha, azishyira umuntu, bigera igihe ubwe asonza. Yari afite umwana, babana mu rusengero, batagifite ubushobozi bwo kwishyura inzu, babana mu rusengero. Ibikomere byo mu muhamagaro, ibikomere by'amasezerano. Umwana abwira Kamanzi, aramubwira ngo ndagusabye tujye gusura tante, ndamukumbuye. Ngo bajya kwa nyirakuru, Kamanzi ajyanye n'umwana, ageze ku muryango hamwe ngo ibiryo biba bihumura, bikwakira bihumura, kuko yari aturanye n'urusengero. Umuhumuro uramusanga w'ibiryo, ngo umusange ako kanya. Umwana arimo amubwira ati twinjire. Ijwi ry'Imana rivuga ngo nakubujije kongera kuza guhunahuna kwa nyoko, wowe n'umwana mukate musubireyo. Ibikomere byo mu muhamagaro. Kamanzi yumvishe ijwi, umukobwa ntiyumvishe ijwi. Byari bikomeye, bari bamaze gatatu batarya, batanywa, bafite inzara, bameze nabi. Kamanzi kugira ngo abyumvishe umwana byaramugoye, kugeza ku gihe yihimbiye ikinyoma. Aramubwira ati jewe numvishe hari ibintu nibagiwe mu rusengero, dusubireho kubizana. Umwana wangu ngo genda ubizana uransanga. Kamanzi ashakisha, azerereza ibitekerezo mu bikomere byo mu masezerano. Harimo no kuzengurutsa ibitekerezo, harimo no gutekereza cyane, no kwibaza ngo mbese bizaca he, mbese biranyura mu zihe nzira. Harimo kunanirwa k'umutima, harimo gucogora, kuko tunyura mu bikombe baka, tunyura mu misozi n'ibihanamanga, tunyura mu ntambara zikomeye. Imvugo y'Imana nayo ubwayo ishobora kukuremerera. Hari igihe nanjye nigeze nafata n'amasengesho, njya kubaza Imana ni ibintu byose bambwiye bizaca he. Imana iranyihanangiriza, irambwira ngo nk'uko amagufwa kurira mu nda y'umubyeyi, amagufwa y'umwana, niko nanjye nshobora guhindura, niko nshobora gukora. Kandi uko utamenya izo nzira binyuramo, niko utamenya inzira zanjye. Imana yambwira ngo subirayo, genda. Ibikomere by'amasezerano, Kamanzi abura uko abigenza, abwira umwana ngo dusubireyo. Byari bikomeye. Umwana aramubwira ngo naho njyagenda ugaruka uransanga, agenda uzana ibyo bintu. Kamanzi amushyira mu mugongo, hamwe yanyuraga atwaye makatu, hamwe yanyuraga afite icyubahiro. Babubonye yikorera umwana w'imyaka 17 n'itandatu mu mugongo, barimo bagenda benda gutembagara we n'umwana. Ibikomere by'amasezerano. Isezerano riragukomeretsa rigakukura iwanyu, witwaga umwana mu rugo, uzigukirizwa mu rugo rw'abantu batemera Imana, batemera Yesu, batemera, bakakubwira ati turaguciye mu bana bacu nurimo. Kandi ubivuye kuko we wumvishe ijwi ry'Imana, wavuganye n'Imana.
abantu bo muri twebwe bakuwe mu ngo nuko bemeye Yesu. Mugarambwe atubwo ushaka gusenga Yesu, kurikira Yesu, nanjye ndaguma ahantu undi. Aravuga ati nta kundi akuye ngo ndekure Yesu, ndemera ngende. Ibikomere by'amasezerano. Abantu benshi barimo baranyuzwa ahantu mu nganda, kuko isezerano ubwaryo riragerageza. Biravuze ngo kugeza igihe ryasoreye ryaramugeragezaga. Imana irakubwira ngo umwana wanjye ndakwambitse, wataho ugasanga n'utwo wanitse batwibye. Ibikomere by'isezerano. Imana irakubwira ngo umwana wanjye ndakugaburiye, wari ufite umugabo ukora, nawe ukora, kuko we wari wiringiye imbaraga zawe n'amaboko yawe. Akazi k'umugabo kagahagarara, n'akawe kagahagarara, hagasigara akora Imana. Imana ikakwereka yuko nubwo we waba udakora, Imana yagutunga, ariko uba wakomeretse. Ibikomere by'amasezerano. Imana ishimwe cyane. Reka hari abantu mbere babeshwagaho no kwiba, babeshwagaho no gusambana, ariko Imana ibahamagaye bumvishe ijwi ry'Imana. Uhereye uwo munsi batangira guhagarika iyo myuga, batangira gusufura no kurwana n'ubuzima. Imana yakwemera rero ugakomereka mu masezerano. Amasezerano arakomeretsa. Yakomerekeje umugabo Mose, agera igihe amanika amaboko avuga ati Uwiteka, ibintu wantumye birakomeye. Yewe Uwiteka we, ndananiwe. Yinginga Imana yibwira ati noneho nyemerera uze tujyane, kuko aho bigeze nitutajyana nanjye naho nzajya. Ibikomere by'amasezerano bishobora gutuma umuntu yitotombera Imana. Umuntu agakomereka akarwara. Yosefu bene se bamujugunya mu cyobo. Ntabwo nzi ibyo amasezerano y'amatumwa ujugunywamo, kandi reka mbabwire byari bigoye ko Yosefu yinjira mu masezerano adahuye n'izi nzira. Stephen Sugira yigisha yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo inyuma y'ubutayu hari Kanani, kandi aravuga ngo ntabwo ushobora kugera i Kanani udaciye mu butayu. Niyo ugerageje gusimbuka ubutayu ugatega indege, ngo Imana ikata agaciro kuzakura mu butayu ikagagusangisha i Kanani, ukagakorera i Kanani. Avuga ibyago 7 umuntu ashobora guhura nabyo kubera gukorera ubutayu i Kanani. Imana itugirire neza. Imana yemera ko umuntu akomereka kugira ngo azomore abandi. Imana yemera ko umuntu avunwa n'amasezerano kugira ngo naramuka amaze gusubizwa, amaze gukandagira mu gihugu cy'amasezerano, azabwira abarimo bageragezwa, abari mu masezerano bahura n'ibikomere, ngo nimwihangane, natwe twanyuze muri ibi, nimwihangane, natwe twanyuze aha n'aha, nimwihangane. Imana irabyemera. Ntabwo intambara zihurwa abantu bahura nazo ari abapagani gusa, kandi mbibutse ko Imana idakoresha abasivili. Uhereye umunsi wangarijwe igisirikare uhita utangira ifunzo. Urangajwa ariko ukahita witegura amafunzo, kuko ntashobora kugera ku ipeti runaka utanyuze ku ifunzo. Rero amafunzo y'Imana ava ku rwego Imana ishaka kutugezaho. Imana iri kubwira promotion, yita witegura kurwana, kuko iyo promotion nayo hari abandi bantu barimo bayirwanira, ndetse hari n'abarozi, hari n'abazajya mu barozi bashaka kugukubitisha inkuba. Kandi Imana rimwe na rimwe yemera ugeragezwa, ariko wa mwanya uzawicaramo. Ibyo nabyo ni ibikomere by'uko Imana yavuganye nawe. Ari umuntu nibutse wo muri famiye yari afite ikibazo, umugabo wafunzwe. Imana iramubwira ngo mwana wanjye umugabo wenda murekuye. Ahita abyuka atera ipasi, yahagaritse akazi kangana nk'igihe cy'ukwezi kurenga, yirukanga kuri gereza mu gitondo saa 6 nijoro, agira ngo umugabo aratashye. Ubu se uyu muntu we niyakomeretse, yaje gutaha igihe kigeze, ariko Imana yaravuze ngo ndamurekuye. Ahita atangira process zo kumva umugabo atashye. Icyakubwira ko yamaze mu imyaka 8, hanyuma Imana ivugiye naho yasohoreje. Yarakomeretse. Abantu yari yarijeje, yarabwiye ko Imana ifunguye umugabo, yarabwiye ko Imana ibikemuye. Abo baravuze batari kuri umugore yarasaze, bibo by'abanyamasezerano nabyo ndajya mu mwege hanganira ibikomere by'amasezerano. Birashoboka ko uri mukomeretswa nabo wari wizeye, birashoboka ko uri mukomeretswa na shobuja, birashoboka ko uri mukomeretswa n'umutware, birashoboka ko uri mukomeretswa n'abana wabyaye, abwo bakakugerageza. Ibyo ni ibikomere by'amasezerano. Uzimana kukubwira ngo umwana wawe muhaye agakiza, mu gitondo bakakunyuzaho muri pandagari, wahamagara ngo ati umuntu ari iwawa kandi Imana imuhaye agakiza. Ibyo ni ibikomere by'amasezerano. Yosefu ngo ajugunywa mu cyobo,
ariko ngo hanyura abeshimayeli barimo bagenda batembera. Abeshimayeli ni bene na Esawu, burya bari abantu badashobora kugira neza Yakobo, kuko Esawu na Yakobo barafitanye beef ikomeye cyane, ku buryo iyo aza kumufata muri cya gihe ntago nzi cyari gucura, ariko byari bikomeye. Ariko ngo bafata abasori na Esawu Yosefu, bafata Yosefu bajya kumugurisha mu gihugu cya Egiputa. Umuntu ya isezerano rishobora gutuma ugurishwa, ukagurishwa neza neza, ukagambanirwa kubera isezerano riri ku buzima bwawe. Izo zose ni inzira zinjiza umuntu mu masezerano. Hari ibikomere bigiye bitandukanye bigenda biboneka. Watangira gusenga umukakubwira ati se gabanya ibyo bikabyo, natwe twarasenze, gabanya, wari wifitiye amavuta yo gusenga, ufite imbaraga, hakaboneka kizimya moto kivuga ngo gabanya ibyo bikabyo. Imana ikakubwira ngo mwana wanjye nzagukoresha, ukabyuka mu gitondo ufite amavuta, uvuga uti nanjye ufite ijambo, ariko ukabura uribwiriza. Wajya kwaka ijambo akakubwira ati tuza, igikomere cy'amasezerano kikaba kirinjiye, igikomere kikinjira. Ibikomere by'amasezerano, mwana wanjye nkwaye akazi, ukabyuka mu gitondo ukikopesha isabune, ugafura, ukagenda ugahanaguza inkweto, ukarwana, ukajya kwa Rubangura, ukajya muri Matewusi, ukajya ahandi hose ukikatakatisha ngo urebe ko wari waguha akazi, bikanka, ugasubira ejo bundi, iminsi ikaba 5, 6, 7, 8, 9, 10, ibikomere bikinjira. Ibikomere by'amasezerano. Isezerano rishobora kukugerageza. Bibiliya yavuze ngo kugeza igihe ryasohoreye ryaramugeragezaga. Yosefu uyu Yosefu uwavuganye n'Imana, kubavuganye n'Imana atangiye gukomeretswa. Ibaza uyu mwana wararere wabo, wakuriye iwabo, bakundaga, bahamagaraga amazina yombi, wari wishimye, agiye kuba umugaragu mu gihugu cy'abandi. Atangira akora akazi gasuzuguritse, yinjira mu kazi ko mu rugo, atangira gukora ako kazi. Yosefu aravunika cyane, akurwa kwa Potifari, yinjizwa muri gereza. Ibyo byose ni ibikomere, ariko najya ngo mvugane nawe ngo ihanganira, amaboko arimo guhererekanya, amaherezo azagusunika mu nzozi zawe. Ndimo nsatira gusoza. Yosefu yinjizwa muri gereza. Muri gereza yinjiye, niryo rembo rya nyuma ryari kumwinjiza ahantu hakomeye. Abantu benshi barimo barakwepa ibibakomeretsa n'ibibabaza, bagashaka kugira ngo babihunge, babivemo, birwaneho, bicira inzira. Ariko mwikwicira inzira, nimwihanganira aho hantu. Imana izi umubabaro wanyu, izi n'ibikomere byanyu. Yabwiye Dawidi ngo amarira yawe nayasize mu icupa. Reba we, iri jambo rikunda kubi. Amarira yawe Imana irayaza, ayurarurizwa n'amasezerano, ayurarurizwa n'abagucunaguza, ayurarurizwa naho washatse, ayurarurizwa n'ukubayeho, ayurarurizwa nabo wabyaye, ayurarurizwa n'urubyaro udafite kandi ufite isezerano ryo kubona umwana, ayurarurizwa n'ibintu bitandukanye. Imana irayazi. Ayurizwa no gutabwa, Imana irayazi. Yebaba we, Imana iza amarira yawe, irayazi. Yosefu muri gereza niwe yagombaga guhura n'umuntu uzamwinjiza mu nzozi, kandi bagihura ntabwo yabitekereje, kuko yamubonye nk'umuntu uraho usanzwe, nk'umuntu udafite ibintu bikaze. Ariko ku nzozi yari yarose aramurotorera, amubwira ibyenda kuba nuko bizagenda, amuha umurongo mugari wabyo. Bibiliya ivuga amagambo akomeye, iravuga ngo nuko abarotorera ari babiri, umwe aramubwira ngo iminsi 3 itari yashira uraza guhamagarwa ibwami, usubire ucibwe igihanga, nawe iminsi 3 itari yashira urasubira mu kazi kawe, wongere userive umwami vino. Aravuga ngo ariko nugerayo uzagire gute? Uzanyibuke. Undagezeyo ntiyamwibuka, yikomereza activite ze z'ibwami, agubwa neza, ahembwa ku bihembo byiza bishimishije, yumva ubuzima nubwo aryoherwa n'ubwo buzima. Ariko Bibiliya ivuga ikintu gikomeye, iravuga ngo nuko igihe kimwe umwami ararota. Reka nkubwire, hari abantu bagiye kurota ku bwawe. Ndumva hari inzozi Imana igiye gutransfera mu bantu. Mbibutse ko ibitangaza byacu byinshi binyura mu bantu, ari abaduha akazi, ari abatugirira neza, ari abantu dufatanya ama business, byose bica mu bantu. Nayo nkubwiye ngo hari abantu bagiye kubura ibitotsi, hari abantu bagiye kubura gusinzira, batangire barote, barare berekwa, barare batekerezwa, barare bagire bate kubera wowe.
bari abantu bagiye kwicara gutekereza imishinga migari kubera wowe uraho uvuga ngo ndakomeretse ngo igihe maze mu butayu amashuri nize ubuse koko iturize. Ibikomere by'amasezerano ndagira ngo nkubwire ikintu ugomba kwirinda kwitotombera Imana. Urimo ukomeretswa, urimo ugenda uhura n'ibyo bikomere, ntukitotombere Imana. Icyaha gikomeye Abisirayeli bakoze gituma Imana barakarira barimbura no kwitotomba. Kandi abantu benshi bari mu butayu batangira gukereya umutwe wo kwitotomba. Ese Imana iranze, si Imana iranyibuka, ariko subundi iriho, ubundi se niyo twavuganye, ngiye mbona rwose ni n'imitwe itondere abakozi b'Imana, witondere kuvuga nabi ubwoko bw'Imana, witondere kuvuga nabi Imana muri icyo gihe, kuko abo n'abarimu Imana igushyira kugira ngo bakwigishe, bagucure, bakunagure, baguhindura undi muntu udasanzwe. Ntabwo byagerwaho rero, ntabwo wakwinjira aho hantu utahuye n'ibyo bintu. Ni ngombwa kuhura nabyo kugira ngo winjire aho hantu. Ntabwo Yosefu byamukundira ko yinjira ibwami atanyuze muri gereza. Muri gereza ugira ngo yarayishimye, yaraguwe neza. Urafungirwa iwanyu ufite bene so bagusura, ufite bene so bakugemurira, ufite bene so bagutekerezaho. Urafungirwa iwanyu ufite abantu wakwitabaza, ufite abantu bakugirira neza, ariko ari mu gihugu cy'abandi. Ari mu gihugu cy'abandi. Muri ubwo buzima nibwo umwami yaje kurota. Imana ihabwe icyubahiro. Reka mvuge ngo inzozi zawe ntago zizahera nubwo ukomeretse, nubwo ubabaye, icyo Imana yavuze kizasohora. Arose abura uwamurotorera inzozi, biba ngombwa ko atumaho Yosefu. Yosefu baramuhamagara, kuko wa mugaragu aramusobanuriye ibya Yosefu n'uburyo arotoramo inzozi. Baramuhamagara. Yosefu ageze, ntatinze ahageze, icyabaye yegurirwa igihugu cya Egiputa. Umwami ngateraho kashe, ashyiraho umukono, arasinya, aravuga ngo usibye jyewe umwami jyenyine muri iki gihugu nta wundi muntu ukuruta. Ntawe uzinjira utamwemereye, nta n'uzasohoka utamwemereye. Inzozi Yosefu yarose zirasohora. Ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ukomeretse, ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ubabaye, ndagira ngo nkubwire ngo nubwo wihebye, ndagira ngo nkubwire ngo wikwigirira nabi. Ntabwo kwiyahura ari wo muti, ntabwo kuva mu masezerano ari wo muti. Bibiliya iravuga ngo abava mu masezerano ni nta mpamvu, aba nibo bazahura n'ibibazo, nibo bazahura n'amakuba. Ariko umuntu uguma mu masezerano, guma mu masezerano. Witakaza ijambo Imana yavuze kuri wowe, witakaza agenda yawe y'amasezerano. Ongera uyikunde, ongera uyinyuremo, ongera usome. Uraza gusangamo ibintu bigukomeza nubwo ugeragezwa, ariko soma wibuka ibyo wavuganye n'Imana. Hari ibintu Imana yagutekereje, ibikubwira nta ruhare wabigizemo. Yari plan yayo, wahozeho kera mu bitekerezo by'Imana, yari izi ko bizagenda. Wivuga ngo none ko imyaka ishize, none se wambwira gute ko Sara abyarira 90? Wambwira gute ko umukambwe w'imyaka 100 ashobora kubyara? Nahandi bituruka hehe? Bituruka mu masezerano y'Imana. Isezerano riragerageza, niko twasomye ijambo ry'Imana niko ryatubwiye. Elisa wari uciriritse, anyura muri ubwo buzima bukomeye kugera igihe abana bamusekaga ngo dore cya kigabo cy'uruhara, bakamutuka bakagira gute. Elisa utari ufite pfo na ruguru, Elisa isezerano ryagerageje byaje kurangira nawe atuye hejuru muri etaje. Biri twereka umugore w'umushunemu amwubakira muri etaje, agubwa neza, ari mu rutara, arimo ibyo kurya n'ibyo kunywa. Elisa yakira umugabane ukomeye. Hari umugabane ukomeye Imana igomba kuzana nyuma yo kwihangana. Ndagusabira umutima wo kwihangana, ndabasabira umutima wo kwihangana. Buri wese wo muri mwebwe Imana imuhe kwihanganira umugerageza, kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Kwihangana ni intwari ikomeye, kwihanganira ibikomere. 6 Hoseya murongo wa mbere bavuga ngo nijye wabakubise ni nanjye uzabakiza, ninjye wabakomerekeje ni nanjye uzabomora. Imana yagukomerekesha isezerano ikakomuza gusohora kw'isezerano. Waronyumvishije? Imana igumugisha mwinshi. Rero ndagira ngo mbamenyeshe gahunda ni dufite, turimo dusoza kugira ngo dusenge. Dufite gahunda y'amasengesho y'iminsi 21. Amasengesho twateguye azatajya ku itariki 14. Tuzaba turimo tugenda, muzagenda mudukurikirana online mu buryo bwo gusenga. Tuzatugira imigoroba yo gusenga idasanzwe, ni imigoroba yo guhamagara Imana, ni iminsi yo kongera kwegerana n'Imana. Uku kwezi kwa 9 itariki 14 turaba twije muri aya masengesho. No kurya ni mugoroba,
mu gitondo twiriwe dufunze, ariko tukagira umwanya wo gusenga, tuzagira ibicuku byo gusengana, tuzagira umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana, azabura amasengesho adasanzwe. Rero aho waba uri hose ushobora kuyakora, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri hanze yacu, abaturanyi bacu b'Abarundi mwayakora, abatwumvira hanze mu bihugu byo hanze, mwese mushobora kuyakurikira. Guturuka itariki 14 tuzagira umwanya waje wo gusengera abantu abafite igifuzo bitandukanye, abarwaye indwara zitandukanye, abafite intambara zitandukanye, abafite akaga gatandukanye, ndetse tunasenga kugira ngo Imana irangize iki kibazo cy'icyorezo kiriho ku isi, kugira ngo twakomeze twagure ubwami bw'Imana. Imana y'umugisha mwinshi. Rero mureke dusenge dushimira Imana. Hanyuma yo kugeragezwa Yosefu yambitswe ikanzu, hanyuma yo kugeragezwa Yosefu ahawe impeta, hanyuma yo kugeragezwa Yosefu yicaye ku ntebe y'ibwami, hanyuma yo kugeragezwa Yosefu bene se bamwikubise imbere, hanyuma yo kugeragezwa Yosefu ahuye na se, ahuye na nyina. Mureke dushime Imana. Ndagushimye wowe ufite umuti womora ibikomere abantu batewe n'amasezerano, abahuye n'intambara zitandukanye, abahuye n'ubukene butandukanye bivuye ku ijambo wavuganye nabo, kuko birashoboka cyane ko hari ibyo bari bafite bitavuye mu nzira nziza wanje kugira ngo byongere bigende, kugira ngo uzabahe ibyabo bishyitse. Ndagushimiye rero uko ari wowe wadukomerekeje, nawe uzatwomora kandi uzaduhembura tumaze kabiri. Nkundira aba bose bari mu butayu baha imbaraga zikomeye kugira ngo bazasohorikana n'amahoro. Buri wese wo muri twebwe icyo wavuze ntago dushidikanye kizasohora rwose 100%. Ariko mu gihe tukiri mu butayu utwambika imbaraga zo gukomeza urugendo kugira ngo dusore mu nzozi twarose. Ngaho nganza, ngaho tegeka, ibi tubisabye twizeye kugiye kubikora mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Imana ibahe umugisha.